liyekumba uhamya imamle. Imamle yetu yeko asalima mpimusi mpashe. Aka uka chingwe kutima akanajira kutimajira mubaji mwe amarase. Thank you.
Bona telefone.
kubashya imaze kuma amagara mbabahirimo ko ndumira gukorera nahise muto ntabwo nari nzi ngo mpamagara mbivuge inahise ngo ngo urwara ubwo ntabwo nshaka kugira icyo namutuze ariko nahise mvuga nabi umuntu wari telefone yarangije agaceceka ahubwo arambaza ngo ndi hehe ndamubwira ati ni uko ariko nahise gahunda kujya mu mujyi ase gutura n'impanga yawe ntajya kujya kuza ariko kenshi ubwo yakundaga kuba ari mu rugo kuko yari yaratwaye n'ako ka kumwe arangije arambwira ati manuka hano aho kantu kamwishe nasanze kakije gaze yashyizemo imyenda myinshi kugira ngo gaze baturika nibwo nakamujyanye ku ruhande ntabwo nahise menya ko uriya mfuye nta mutoke nta mafane njye bose ndabona abantu benshi gaze nta muntu ushaka kwegera ahantu iyo gazi ndetse ariko kubera ko yari umurwayi ninjiyemo n'umutima wanjye wose nsanga urugara aryamye ntabwo kamwishe kari ku ruhande ugasanga aho karyamye mpita nifata gutya ariko ntabwo uri kureba ntugasinzire nagira ngo ni umutima bisanzwe ariko ga ntabwo uri kubona uyu mwotsi weee itabwira ngo gatibe n'amabanga we ntabwo ushobora we gusohoka aho ngaho ntabwo ntabwo nzi we kubareba nta n'umwe wabisubije ahubwo ni kuvuga iryo jambo ntiwamugiye hejuru nk'uko uyu yavuga ari hejuru ari kuri telefone aravuga ngo umuntu wavugaga sohani yavuze ngo ngize imana ngo amazu yose ntabwo yagiye gashatse kugira ngo gazi turike umuhungu aracyafitemo akuka ngo ariko umukobwa yapfuye kare aho kugira ngo ngende ngo ari ku mpanga aho wumvishije ibi biri kumvikira inyuma niba nahise n'ibindi byo yawuvuze gute impamvu yapfuye niko nahise mbona abapolisi abantu benshi kwa kuvuga niko gutitira mbwira mama ndamubwira mama biti kuri nanjye namusobanuriye ahantu nanjye mama gazi gazi mwakanunga asaza abantu barahageze ubwo ni bwo nabuze impamvu nka ibyo byose ntibyo kubona ariko ibiro itera igikomere ari cyo Thank you.
yambere buri munsi akababwira ngo itariki ya mbere nzabasohoka buri munsi akababwira ngo itariki ya mbere bizaba ari ibintu byiza itariki ya mbere itariki ya mbere kugeza aho teta n'impanga ye na bandi bashuti be bageze aho bakabwira Francine ngo iby'itariki yabo ya mbere uwo munsi tariki 33 ni imwe mbere yuko amusaba ko yajya kuganiriza bosi we akamubwira ko agiye kujya mu yindi mirimo nawe akamubohora kandi bagatandukana neza uwo munsi rero yari yabwiye na bosi wabo yamaze gusezera ku kazi noneho iryo joro ngo Francine aza guhamagara Olivier hari gahunda bari bafitanye Francine abwira Olivier ngo uyu munsi ndabona mwije ariko ndaye kwa teta nzaza ejo mu gitondo ubwo araryama ariko biza kumwanga mu nda Olivier ngo arongera ahamagara Francine aramubwira ngo ndagushaka cyane Francine aramuhakanira ariko ubigeze mu rukerera na saa kumi n'imwe nawe bimwanga mu nda ahamagara Olivier amuhamagaye undi nyuma yarangaye aramubwira ngo nonaha ndagushaka hano ubwo aho yari ari kwa teta biba ngombwa ko Francine icyo gicuku cyose afata moto ajya kureba Olivier agezeyo ngo mu masaha ya saa kumi n'ebyiri nibwo Olivier yahamagaye teta kuko urumva teta yari inshuti ya Olivier akaba n'inshuti ya Francine cyangwa se benshi mukunze kwita Olga arangije aramuhamagara ngo bavuganye n'iminota hafi ya cumi n'itanu bamuhamagaza telefone ya Olga arangije amwe mu magambo Olivier yabwiye teta aramubwira ngo Olga araje ariko aje yarakaye bibaye ngombwa ko turwana aranankomeretse ati turarwanye Olga ntabwo nzi ikibazo cye ati gusa araryamye arasinziriye amwe mu magambo yambwiye kuko yambwiye ko bagukunda ngo kandi naramuka apfuye uzamushyingure ubwo icyo gihe ngo yakoresheje telefone akoresha telefone ya Olga ahamagara teta muri uku kuvugana nibwo Olivier nawe yari ari mu nzira arimo aragenda abwira teta ngo njyewe numva mfite siterese hejuru ya bakonyari n'inkweto ariko ugomba muri icyo gitondo teta yagerageje guhamagara telefone ya Olga telefone ikazajya yitabwa n'uwo Olivier noneho teta ngo aza guhamagara Francine kubera ko bari begeranye aramubwira ati ndimo ndumva Olga afitanye ikibazo na Olivier ariko byaba byiza tugezeyo tukabunga tukabafasha noneho uwo munsi nibwo Francine yari yarasabye teta ko bazicara bakaganiriza Olga gahunda yo kurekura umuhungu kuko bo babonaga nyine atari umuntu wo kuba bahunda noneho rero uyu munsi teta yagerageje yongeye kuvugisha Francine aramubwira ati rero byihorere urumva bwari bumaze
rero uburakari bwinshi isori impanga ye impanga ye Françoise impanga ye niyo yegerageje Françoise n'uburakari bwinshi yabwiye teta ngo yanze kwitaba n'abana bagiye bakomanze barimo kuvuza imiziki mu ihorere turaza kuba tujyayo murumva ko rero bimwe mu byo teta yagombaga gukora na communication yari hagati yabo yari iyo ngiyo kandi yari umuntu